Inshuti zanjye tumaranye igihe kuri iyi sheni ya YouTube, ndabashimiye cyane uburyo mukomeje gukurikira ibiganiro mbagezaho, uburyo munyereka ko mubikunze, mboneraho kongera kubasaba kujya mubisangiza n'abandi, mukananshyigikira mukanda aho ngaho hari akaganza kareba hejuru, ni ukuvuga kuri like, gukunda ibyo nashyizeho niba bibashimishije, ariko bitanabashimishije nabwo mu rwego rwo kunshyigikira mwakanda kuri ako kamenyetso k'igikumwe kireba hejuru, hanyuma mugakanda kuri share cyangwa se partage bitewe n'ururimi YouTube yanyu irimo, mukabisangiza n'abandi, hanyuma kandi mukibuka gukanda kuri kariya kazogera kari iruhande mu nguni y'iburyo kugira ngo ninzajya nshyiraho video nshya mutazajya mucikwa. Waba ufite n'akanya ukagira icyo umbwira ku byo mbagezaho, ni ukuvuga kujya hari ahanditse comment ugashyiramo ibitekerezo byawe, ukagira icyo umbwira ku byo nakugejejeho cyangwa se niba hari icyo wifuza kunsaba nzashyiraho, ukajya muri comment ukandikamo ibyo wifuza. Uyu ni umwanya w'indirimbo usobanuye kuri KT Radio. Uyu ni umwanya w'indirimbo usobanuye kuri KT Radio. Mwamwumvise Francis Cabrel mu ndirimbo ye ituje cyane kandi irimo amagambo ajimije. Muri make yabwiraga umuntu yumvaga ko yahemukiye cyangwa se umuntu atari yizeye yuko bazabasha kuba bagirana ubucuti, ariko ibyo yamwandikiye byose n'ibyo yamubwiraga byose yabitewe n'amarira ye. Reka dukomeze tugeze ku ndirimbo ya Michel Sardou. Uyu ni Umufaransa, bombi ni Abafaransa n'abo mu Bufaransa, ni abasaza bazi kuririmba cyane, barashaje ngira ngo nta n'umwe utari mu myaka iri hejuru ya 70 muri aba bombi, ariko nyine murumva ko bakahanyujije. Aha ngaha ni hambere mu myaka ya za 80 nkunze kuvuga imyaka ya za 80 na bikabayobera batase indirimbo zose nziza ni 80 na 80 na. Iyi myaka Abafaransa bayitaga ngo les années bonheur, imyaka y'ibyishimo, imyaka y'umunezero. Niho abahanzi bazamukiye cyane, niho bahimbiye indirimbo nabo ubwabo bemera ko zabaryoheye kurusha izindi zose bahimbye mu bindi bihe bitandukanye, les années bonheur. Ndahamya ko namwe abantu mukuze, namwe musheshe akanguhe, namwe muciye akenge, mwari muriho muri iyo myaka, murabizi ukuntu byari bimeze neza mu bintu bijyanye n'ubuhanzi n'indirimbo, yemwe n'abantu bari bataratangira kuba babi mu mitima cyane. Sinzi, ntabwo nabyinjiramo cyane, ariko icyo nshaka kuvuga muracyumva. Imyaka ya za 83 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 9 gutyo gutyo, hataratangira kuza ibintu by'imidugararo, byari bimeze neza cyane. Tujye ku ndirimbo rero ya Michel Sardou yitwa Le Privilège. Iyi ndirimbo rero Le Privilège, privilège ni kimwe nko kuvuga ngo ni nk'ikira, ni nk'ibyo umuntu yemerewe bitewe n'icyo amakaraza aratangiye, bitewe n'icyo yakoze, n'icyo mbese ni guhabwa ikintu bitewe n'aho uri, n'aho wicaye, n'umwanya urimo, privilège, sibyo? Ni ya Michel Sardou. Iyi ndirimbo rero ivuga irimo amagambo araza kubasetsa. Ni indirimbo yahimbye ku mugabane w'Uburayi cyangwa se mu Bufaransa. Hatangiye kwaduka cyane abantu b'abatinganyi batangiye kwigaragaza. Abantu b'abatinganyi batangiye kwigaragaza, ni ukuvuga umuntu w'igitsina runaka akunda n'undi mugenzi we w'igitsina bahuje, umuhungu akunda umuhungu, umukobwa akunda umukobwa. Ubutinganyi bwari butangiye kugaragara cyane ku mugabane w'Uburayi, nabo babibona nk'ibintu bidasanzwe, nubwo ibihugu byinshi ubu ngubu byamaze kwemera ko ubutinganyi ari ibintu babona nk'aho bisanzwe. Iyi ndirimbo rero nibwo yayihimbye, avugamo ukuntu yatewe isoni n'ukuntu yakuze, aho yigaga mu ishuri muri internat, aho yigaga barara, akumva we ntabwo ashishikajwe n'abakobwa, ahubwo akumva arishakira kuba ari kumwe n'abahungu. Reka mbareke mwumva amagambo avuga muri iyi ndirimbo. Icyo cyo nuko arashekeje. Ku mugabane w'Uburayi ntabwo bari borohewe nabo n'ikibazo cy'ubutinganyi muri iriya myaka, ukuntu baje kugeraho bakabifata nk'ibintu bisanzwe, sinzi uko byabagendekeye. Abantu bajya bavuga ko ubutinganyi nta muntu ubwishyiramo ngo abujyemo abishaka, ahubwo ngo niko umuntu avuka. Niyo mpamvu bariya bateye imbere cyane bavuga ko bafite demokarasi irenze yacu, bavuga ko nta kundi wabigenza nyine ugomba kubyakira, bakabafata nk'abantu nk'abandi. Yego nanjye ntabwo namutera ibuye, ni umuntu nk'undi, apfa kuba atabinshizeho gusa. Sawa. Hanyuma reka dukomeze, tugeze ku ndirimbo y'umusaza bita Manu Dibango. Manu Dibango uyu nguyu ni umusaza ukomoka muri Kameruni. Yavutse yitwa Emmanuel Njoke Dibango ku itariki 12 Ukuboza 1933. Yitabye Imana kuri 24 Werurwe 2020, afite imyaka 86, azize ya rwangendanyi ya korona virusi cyangwa se COVID-19. Yari agifite imbaraga ze rwose, akinaririmba, kuko muri za 2020 rwose yakoraga concert. Azwi cyane, yamamaye cyane mu kuvuza igikoresho cyo gucuranga cyitwa umurangi. Umurangi ni saxophone ku bayizi. Saxophone, cya gikoresho kiryoshya indirimbo rwose, ukumva ziryoheye amatwi. Indirimbo ye rero tugiye kubasobanurira ni indirimbo yitwa "Soir au village". "Soir au village" irajya kumera nka yandi iyo ya Niyigaba Vincent yitwa ngo "Izuba rirarenze, inyenyeri nazo ziraje". Izuba rirarenze, "Soir au village". Amagambo avugamo ajya kumera neza nk'ayo muri iriya ya Niyigaba Vincent, "Izuba rirarenze". Ni indirimbo nziza ivuga ukuntu ku gasozi runaka abantu barimo bashyashyana, bahihikana, bajya gutegura ibyo kurya, bategurira abagore, bategurira abagabo ibyo kurya, babikira abana ngo basinzire, bitegura gukora akazi nyine k'abashakanye. Bayita "Soir au village" ya Manu Dibango. Bana, une voix s'élève au lointain, Ijwi riravugira kure, invitant aux prières du soir. ritumira abantu mu masengesho y'umugoroba. Ah, Ijoro riraje mu kirere cy'iwacu. Ouais. Les oiseaux regagnant leur nid Inyoni zirerekeza mu byari byazo, harmonisent ukabona biberanye le coucher du soleil. n'izuba rirenga. Ouais. Baboudibe. Ijoro riraje mu kirere cy'iwacu. Les hommes rentrant leur troupeau Abagabo barimo gucyura amatungo se disent encore une nyuma y'undi munsi ugoye hano ku isi. ici-bas. Oui. Oui. Ijoro riraje mu kirere cy'iwacu. Mbadide, oui. KT Radio. Les femmes bercent leurs enfants, oui. Abagore babikiriye abana, Et les hommes abagabo nabo allument bacanye inkono z'itabi. Oh. Babodo, oui. Oui. Ijoro riraje mu kirere cy'iwacu. Alors la grand-mère a préparé un bon poisson aromatisé. Nyogokuru yateguye isamaki iryoshye Avec du bon foufou, hamwe n'umutsima sauce gombo. uherekejwe n'isosi nziza. Là-bas, à Douala. Hari iwacu ku musozi. Ijoro riraje mu kirere cy'iwacu. Oui. Et par un au clair de lune. Dore ukwezi kuracanye. Sengamo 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 Le fracatacatacatacata tam tam résonne. Ingoma nayo irirangira. Jafti bafia envoûtant. Abagabo nabo ibyishimo ni byose. Envoûtant nos corps et âmes. Muri roho no mu mitima yacu. Wewe abobe mbeya. Ni umunezero gusa gusa. Meremona nadiwel. Izuba rirarenze ku musozi w'iwacu. Izuba rirarenze ku musozi w'iwacu. Kuba atazi umurangi, n'iyo nanga cyangwa se n'icyo gikoresho kirimo kuvuga wumva kirimo kibiryoshya, umurangi. Reka mbasobanurire kugira ngo mubyumve. Hari n'abantu batazi umurangi uwo ari wo. Mwihangane, iyi ndirimbo nyiciyemo kabiri ariko ndahigarukaho. Umurangi, saxophone, murayizi mwebwe muzi umuziki. Umurangi nayita. Reka mpfe gukoresha ijambo ritari ryo cyane, ariko kugira ngo mubyumve, nimurebe biriya bikoresho abasirikare bakoresha baririmba muri ntuza, military band. Ririya tsinda ry'abasirikare baririmba habaye ibirori, biriya bikoresho bakoresha birimo nk'ibi hariya, nabyita ngo iki di? Ni impanda se? Ni ibintu nk'ibyo. Hari za fanfare, yego. Ndizera ko mwabyumvise. Reka mve muri bintu byinshi, mbumvisha ahubwo ukuntu ivuga neza cyane. Uwo murangi uvuga neza, ukumva rwose indirimbo ihise ijyamo ikindi kirungo utatekerezaga. Ni umunezero gusa gusa. Belemona Nadiwell. Izuba rirarenze ku musozi w'iwacu. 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 Allez, voilà, Belemona. Soir au village. Et dans ce petit village, il y a une petite Hakurya iyo ku musozi w'iwacu hari akana k'agakobwa gafite amaso manini kitwa Melody. Manu Dibango, Manu Dibango, ndizera ko uwo muntu abari bamukumbuye rwose mwaryohewe. Umusaza yaritahiye ku myaka 86 azize COVID. Mwumvise ukuntu indirimbo ye iryoshye cyane. Abazi ibintu bijyanye n'indirimbo nk'izi ngizi, nababwiye ko imeze nka ya indirimbo ya Niyigaba Vincent, izuba rirarenze. Hari n'amagambo ameze kimwe, hari ahantu yatambitsemo akantu k'ibanga ngo rizome, ngo arisetsa, ageze ahantu avanamo igifaransa, akubitamo ikirimi cy'iwabo ngo aya furakatakatakatakatako, ngo ingoma ngo irirangira. Ni imizimizo, ariko nyine ashaka kuvuga ibintu bitari bibi, ibintu byiza. Namwe murumva ababyeyi iyo bamaze kubikira abana, umugoroba waje, izuba, ukwezi kwaka mu kirere cy'iwanyu, abana bamaze gusinzira, abasaza bamaze gufata ku mutsima n'agafi, barimo batumbura inkono y'itabi yabo bitegura kujya kwegeye ku musaya, murabyumva namwe bikurikiraho nyine nk'abantu bakuze. Nibyo rero uyu musaza yavugaga, ariko mu mizimizo iryoheye amatwi. Reka dukomeze, ariko mbere yuko nkomeza, reka mbanze nsuhuza umugabo witwa Leon France Regis, muvandimwe ukomera cyane, wanyeretse ko turi kumwe, uti murantegereje. Mucyo, uri umuntu w'umugabo cyane, ugira igitondo cyiza. Nawe Ngabo, ugira igitondo cyiza. Ngabo hano muri statistique, komera cyane muvandimwe. Nawe Ry'umugabe Hervé hano ku Muhima, n'ababyeyi ba sorry, n'umubyeyi wawe n'abavandimwe bawe, kandi n'umubyeyi wawe wundi Iry'umugabe aho ari, turizera ko ari kumwe n'Imana, sibyo Hervé? Ukomere cyane rero na mama wawe n'abavandimwe na Dr Diane, nizere ko muhagize igitondo cyiza. N'abanyamuhima mwese duhuriye kuri birthday group, urubuga rw'abantu bizihiza isabukuru babishyize muri karitsiye yabo. Nshimira cyane umuntu witwa Mukunzi Theo Jeune alias Senegalais, nizere yuko umeze neza n'umubyeyi wawe, kandi Imana ikomeze ibafashe kwitegura uwo muntu mushya uri hafi kuza. Unsuhurize n'umukazana wanjye rwose, ndamukunda cyane Leila, umunsuhurize. Mukomere rero, reka dukomeze. Ni ikiganiro cy'indirimbo zisobanuye kuri KT Radio hamwe nanjye Gasana Marcelin. Saa moya ziruzuye, nyuma ya Manu Dibango, Soir au village, reka tujye ku ndirimbo. Iyi ndirimbo igiye kubatungura bikomeye cyane. Ni umuntu mutari muzi ko aririmba cyangwa se yaririmbye, kuko aranashaje nawe. Tumuzi turi abana muri filime zikubitana bikomeye cyane. Rimwe na rimwe niyo arimo gukina, yakinaga izo filime yavunikaga amagufa, agakomereka. Uwo muntu mwamenye uwo ari we? Ni umuntu nanjye ntabwo nari nzi ko aririmba rwose, nabimenye binyuze ku nshuti yanjye yitwa Umutesi Claudine, niwe wanyohereje indirimbo y'uyu muntu ngiye kubashyiriraho. Ndatungurwa cyane no kubona uyu mugabo aririmba mu ijwi riryoshye cyane, hejuru y'ibindi bitangaza yadukoreye byo gukina filime zirwana ariko nyine zitarimo ubugome cyane. Uwo nta wundi, ni umusaza Jackie Chan. Ninde wari uzi ko Jackie Chan aririmba? Ngewe rwose ndayamanitse, ntabyo narinzi. Ndagushimiye koko kuba waranyohereje indirimbo ya Jackie Chan, nkamenya ko ku mpano yari afite, ku mpano n'ubu agifite n'ubwo ashaje, za karate, gukina karate no gukina course z'imodoka za Mitsubishi naho yagezeyo, akaba afite n'indi mpano yo kuririmba mu ijwi riryoshye cyane. Ni indirimbo yise ngo "Mfite intego mu gituza cyanjye". Mu yandi magambo, yavuze "mu gituza cyanjye" ashaka kuvuga "mfite intego ikomeye mu mutima wanjye". Ni indirimbo irimo amasomo meza cyane, iri mu rurimi rw'iwabo rw'Igishinwa, ariko narwo rwose hari ukuntu ngerageza nkagira ntya nkakoresha ikoranabuhanga nkabasha gusobanura n'indimi zitari Igifaransa n'Icyongereza. Jackie Chan mu ndirimbo ye "Ambition in My Chest". 拍拍身上的灰尘， Nisize umukungugu ku mubiri 振作疲惫的 kugira ngo nkeze iyi roho yananiwe. 远方也许尽是坎坷， Umuhanda ushobora kumbera mubi, 也许要孤孤单单走一程。 kandi wenda nzagenda njyenyine. 早就习惯一个人， Ariko ibyo ndabimenyereye. 少人关心，少人问。 Ababyitayeho nibo bake, 就算无人为我付清， kandi abambaza nabo ni bake. 至少我还保有 Nubwo ntawe uzanyishyurira ubuto bwanjye, ariko byibuze mfite ikimenyetso. 拍拍身上的灰， Nisize umukungugu ku mubiri 振作疲惫的 kugira ngo nkeze iyi roho yananiwe, 远方也许尽是坎坷路， kandi umuhanda ushobora kumbera 也 mubi. 许要孤孤单单走一程。 Mwimpa urw'amenyo 莫笑我是多情种， nk'aho mwebwe mwagashize. 莫以成败论英雄。 Ntimugacire urubanza intwari mugendeye ku ntsinzi cyangwa gutsindwa. Abantu bahura n'ibibazo bitandukanye, ariko mfite intego ikomeye mu mutima wanjye. 嘿呦嘿嘿嘿呦嘿，管那山高水 Nta cyambuza gukomeza urugendo. 呦嘿嘿嘿呦嘿，也不能阻挡 Ni 我。 urugendo rugari rugana aho ntazi. 嘿呦嘿嘿嘿呦嘿，茫茫未知的旅程， KT Radio. 我要认真面对我的人生。 Kandi ngomba guhangana n'ubuzima nshikamye. 拍拍身上的灰尘， Nisize umukungugu ku mubiri 我振作疲惫的。 kugira ngo nkeze iyi roho yananiwe, 远方也许尽是坎坷路， kandi umuhanda ushobora kumbera mubi, 要孤孤单单走一程。 ndetse wenda nzagenda njyenyine. 莫笑我是多情种， Mwimpa urw'amenyo 莫以成败论 nk'aho 英 mwebwe 雄。 mwagashize. 人的遭遇 Ntimugacire urubanza intwari mugendeye ku ntsinzi cyangwa gutsindwa. Abantu bahura n'ibibazo bitandukanye, ariko mfite intego ikomeye mu mutima wanjye. 嘿嘿呦嘿，管那山高水也深， N'iyo imisozi yaba ihanamye, 嘿嘿嘿呦嘿，也不能阻挡我奔。 amazi nayo ari maremare cyane, 呦嘿嘿嘿呦嘿，茫茫未知的旅， nta cyambuza gukomeza urugendo. 要认真 Ni urugendo rugari rugana aho ntazi, ariko ngomba guhangana n'ubuzima nshikamye. 呦嘿嘿嘿呦嘿，管那山高水也深。 N'iyo imisozi yaba ihanamye, 呦嘿嘿嘿呦嘿，也不能阻挡我奔。 amazi nayo ari maremare cyane, 呦嘿嘿嘿呦嘿，茫茫未知的旅， nta cyambuza gukomeza urugendo. 要认真面对我的人生。 Ni urugendo rugari rugana aho ntazi, 我要认 ariko ngomba guhangana n'ubuzima nshikamye. 我的人生。 Hey yo hey yo hey yo hey. Ntimumbaze ngo kuki ngo ibyo ngibyo ngo ntabisobanuye. Ndabisobanuye rero. Hey yo hey yo hey yo hey ni nka kuko n'abantu bavuga ngo la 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 lo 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 lo, ibintu nk'ibyo. Ibyo se wabisobanura ute? Muri buri rurimi bibamo, buri rurimi, buri muco ugira ibintu byawo bijya gusa n'ibyo mu wundi muco. Nka kwa kundi umuntu ujya kumva ukumva aravuze ngo kwitsa imitima, cyangwa se ngo he, ngo aha, ngo. Wibaza ibyo byose. Indimi abantu barabisangiye ku isi yose. Ni amarangamutima ushyira mu ijwi, amarangamutima ushyira mu ijwi. Mwari mubizi ko amarangamutima ashobora kujya mu ijwi, cyangwa kuvuga ngo yewe yewe, ayayayayaya. Ibyo byose indimi zose zo ku isi yose zibihuriyeho. Jackie Chan, abantu ntabwo bari bazi ko, nako ngewe reka mvuge ko ari nanjye njyenyine, kuko nje gusanga hari abantu benshi bari bazi ko Jackie Chan afite indirimbo rwose ziryoheye amatwi. By'umwihariko Mukasa Jimmy we ambwiye ko afite na album, afite umuzingo wose wa Jackie Chan. Mukasa, nzaguca amande kuba utari warampaye, utari waranyumvishije indirimbo za mushuti wanjye Jackie Chan. Jackie Chan ni umuntu w'umugabo. Yego, urakoze cyane Munyaburanga. Oya, Munyarubuga Eric, komera cyane muvandimwe. Wari uzi ko Jackie Chan yakahanyujije se ku muziki? Mbwiza ukuri, wari ubizi? Mbwiza ukuri Eric Munyarubuga, wari ubizi? Kalisa Festus se yari azi ko Jackie Chan akora mu muhogo rwose, agakora mu mitana, indirimbo zikaza rwose abantu bagasigara basiganuza? Herve, nanjye ndemeye. Reka nawe ngusuhuze. Aline niyo nkuru n'umuryango wawe wose, nizere ko mumeze neza, n'umukecuru Felicita nizere ko yatoye agatege ameze neza, n'abavandimwe bose baba bari mu Rwanda n'abari hanze uzabantahirize. Ndaboneraho gusuhuza cyane umuvandimwe wanjye Abdul uri hakurya iyo n'umuryango we wose, mboneraho no kumushimira ku mpano yampaye. Imana ikomeze imuhe umugisha n'abe bose. Aline niyo nkuru, ubutumwa bwawe buzakugeraho ku wa gatandatu w'igitaha. 1:07, turacyari mu kiganiro kiteye gitya. Uyu ni umwanya w'indirimbo zisobanuye kuri Keti Radio. Twagiye tugiye gusa n'abahindura injyana aho gatoya. Twari mu njyana zituje, zigenda gakeya, zigenda gahoro, ingwatiramubiri cyangwa se slow music cyangwa se douce ingwatira, ariko Abanyarwanda nibo bazise neza. Ye umva, iri ni rimwe mu magambo y'Ikinyarwanda nkunda. Ikinyarwanda ndagikunda cyose, ariko iri jambo, iyo bigeze kuri iri jambo mpita mvuga nti umuntu warihimbye aho ari hose niba akiriho yigurira agacupa. Ingwatiramubiri. Ndahamye ko Gromiko aho yicaye hose niba atarimo no kunyumva, abamuzi bazamubwira yuko mushimira nawe mu bantu bazi gushakisha amagambo ajyanye n'ibintu runaka, ukumva neza neza ibyo avuze nibyo. Urugero nka gitari basse. Gitari basse ni iriya gitari y'imirya ine, cya kindi gituma indirimbo iryoha. Basse, ikidunda kijya kuvuga nka gutya ngo du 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 du. Ya, iyo niyo gitari basse. Andrei Gromiko mugenzi wanjye, mon confrère nk'uko twitana, umuvandimwe wanjye mu mwuga, yambwiye ko iriya gitari bayita gitari y'umugunda. Umva n'iryo zina ubwaryo urarivuga ugahita wumva birajya kuvuga nk'iyo gitari umugunda. Okay, nyuma y'ingwatiramubiri rero tugiye guhindura injyana, tujye muri reggae. Reggae ariko nazo zigenda gake, zitabavana muri iyi mood y'indirimbo zisobanuye zituje. Tugiye ku ndirimbo y'abagabo bitwa Inner Circle. Ni abagabo bacuranga injyana ya reggae bafite amajwi meza cyane. Ni indirimbo yitwa ngo Black Roses. Black Roses, amaroza murayazi, indabyo z'amaroza murazizi. Habaho izitukura, habaho iz'umweru, habaho izi roze nyine, roze, amaroze, habaho ndetse n'izijya kuba umuhondo ngira ngo, yego zirahari amaroze, ariko nta maroze y'umukara abaho, nta maroze y'umukara abaho. Ariko aba bagabo ba Inner Circle bagize batya bahimba indirimbo bayita amaroze y'umukara. Muzi icyo amaroze y'umukara bivuga? Bivuga ibyiringiro, ibyo wumva ushaka kuzageraho mu buzima bwawe, ibitekerezo byiza ufite ushaka ko bizasohoza, ibyiringiro, bakabyita Black Roses. Reka twumve mu ndirimbo yabo, nibwo muri buze gusobanukirwa neza icyo bashakaga kuvuga. kuvuga, batajya kugira ijwi rimwe n'iry'umugabo. Inshuti yanjye nkunda cyane Lion Manzi, Lion Manzi afite ijwi nawe kabisa ryihagazeho. Muramuzi, akunda gukora, akunda kwamamaza cyane, ni MC, umusangiza w'amagambo, umuyoborabirori, ajya no kungana n'aba bagabo ba Inner Circle, ni abasore b'amadrede b'ibituza b'ubwanwa. Lion Manzi, niba urimo kunyumva ndagusuhuje. Abamuzi, niba atarimo gukurikira muze kumubwira ko KT Radio, Gasana Marcel kuri KT Radio yamutahije. Hanyuma Black Roses ndizera ko yabaryoheye. Reka mbanze nshimira abagabo nka bangahe barimo na mushiki wanjye Letitia Mukarukundo, ihuriro ry'abize kuri Sahara. Uri inshuti yanjye magara, ntabwo ari y'akadasohoka, ni Ikirundi kandi dufite Ikinyarwanda cyacu. Abantu bakunda kuvuga ngo y'akadasohoka, ni inshuti magara, ni inshuti mudatenguha. Letitia, urakoze cyane. Nawe Gatesi Emerance, urakoze cyane kunyereka ko turi kumwe nawe. Samson kuri BTN, Samson ni mugenzi wanjye w'umunyamakuru akora kuri BTN, ndamusuhuje cyane, ni inshuti ya KT Radio kuva kera tukiri za Nyarutarama iyo ngiyo. Urakoze cyane muvandimwe. Isaac Mabe nawe aragize ati: "Ndumva Jackie Chan azi kuririmba." Ati: "Nanjye ntabyo narinzi, ndakurahiye." Ubwo ubaye wa kabiri sha, nanjye ndavuga sha, nubwo nducaho amezi, kuko burya abantu biganye bafatanye ku rutugu, kuvuga sha ntabwo ari ikibazo, ntabwo ari gusuzugurana, ahubwo ni ugukundana. Isaac Mabe, ndabeshya se? Na ubwo rero ubaye wa kabiri utari uzi ko Jackie Chan akora mu muhogo akaririmba, zigati zazo, zigati zazo, inyana zigati zazo. Reka dukomeze, ndacyafite indirimbo nyinshi ku rutonde kandi bibaye 1:16, tugeze ku ndirimbo isa n'ibabajemo ukuntu. Ariko reka mbere yuko nyishyiramo mbanze nsuhuze umuntu Erive. Erive yantumye gusuhuza umuntu bita Gagasi. Gagasi aho ngaho ku Muhima, nizere kumeze neza. Kagabo Gayira, mama Kagabo, ariwe Diane Ingabire, nawe Emerance, nizere ko mumeze neza aho ngaho ku Muhima. Mwabyutse, mwatangiye kwitayarisha kujya mu muganda. Ese murabyibuka ko hari umuganda? Mwibeshye ntimuwujyemo, mwibeshye ntimuwujyemo. Tugeze ku ndirimbo rero isa n'iteye agahindamo ukuntu, nizere ko muranyurwa gusa n'injyana yayo. Amagambo ntabwo ashimishije, ariko ni ibintu bibaho mu buzima, ni ibintu bibaho mu buzima. Niba ukunze umuntu, mugakundana, mukabana, ariko akakubera ikibazo mu buzima, aho kugira ngo bizarangire umwe yambuye undi ubuzima cyangwa se amuremye uruguma cyangwa se amuvunnye, wamubwira uti: "Ngewe ntabwo nkikeneye guhangana, mfashe utwanjye ndigendeye." Ni indirimbo ya Tina Turner, yayihimbye ayihimbira umugabo we. Umugabo we wari waramuzonze cyane, amumerera nabi cyane. Umugore aravuga ati: "Singiye kugwa muri uru rugo, mfashe utwanjye ndahambiriye." "I don't wanna fight no more", ngo sinshaka kongera kurwana ukundi cyangwa sinshaka kongera guhangana ukundi.